kandi navuze mu biganiro byanjye yuko bibiri itanyemerera gushaka umugabo uwanjye akiriho dore n'impeta ndacyayambaye ese ni ukubera iki umugabo wanjye ndamukunda nubwo satani yangwanyije akuze katuganire none nange reka mubaze nange bagiye babimbaza twiganire ntabwo umugabo wamucinye ubu ngewe tuganire kandi tubwizanye ukuri tubwize abantu b'ukuri cyane ukuri nange umuntu yarabimbajije yesu ashimwe bakunzi ba Ingabire Jeanne Gentille bakunzi ba Vama Byaha TV nk'uko mubibona ndacyari kumwe na Paul Ndehati Rwigira Paul turacyari kumwe twari twababwiye yuko tuzabaha igice cya kabiri tubabwira ikintu cyamuzanye no nyirizina ikintu nyamukuru cyamuzanye na ubwo rero reka tubanze twongere dushimire Imana ituturinze hanyuma dukomeze data twese uri mu ijuru turagushimye turaguhimbaza dukomeje kuturinda katurinda twebwe ubwacu n'abacu n'igihugu cyacu ukaduha umutekano turagushimiye mwami ko hari hirya no hino aho bitashoboka ko bicarana gutya ngo baganire ariko twebwe bwo wabitwemereye n'umuvandimwe ukabitwemerera nk'abanyarwanda duhuje ururimi n'umuco turabigushimiye izina ryawe rihabwa icyubahiro mubane natwe muri iki kiganiro rero turinde ibyagusha abantu ahubwo duhe kuvuga ibyabubaka n'ibyabakomeza dushaka ne gushima ntibitugirirwa mu izina rya Yesu Kristo amen yego nk'uko bari kubibona rero abakunzi bava mu Byaha TV mfite mashine mu ntoki ariko burya njye ntabwo nzi ibintu byinshi kuri mashine rero nifuje yuko nimara kukubona kuri kamera kwa Rwema Mbabazi nifuje kugutumira ngo uze nubyemera nubinyemerera ujye umfasha mu bya YouTube channel yanjye mfite yitwa mu Byaha TV ujye umfasha gukora ibiganiro no kubishyira kuri YouTube kuko uwo nari mfite wamfashaga aturuka kure gutegera kumwishyura buri kimwe cyose birangora kandi naraguze mashini mbaye mfite umuntu hafi twakora n'ibiganiro bya buri munsi najyaga nkora ikiganiro nibura kimwe mu cyumweru cyangwa mu kwezi ariko ubu undi hafi twajya dukora n'icya buri munsi bibutsa abantu ko nubwo umugabo wanjye tutari kumwe nawe ukaba utari kumwe n'umugore wawe ko tutari mu bintu by'urukundo turi mu kazi kandi umuntu ushoboye ntabwo wamwima akazi ngo ni uko abantu bazavuga ngo cyangwa bazatekereza icy'ingenzi ni icyo abantu basezeranye nimba dusezeranye akazi abantu bo bagatekereza ibyabo tugomba kubareba rero tukiteza imbere tutitaye ku magambo ubwo rero nifuje ko wazaza nkakuganiriza nkakubaza ko wamfasha kugira mashini wambwiye ko ubishoboye ariko nawe ntarabikubwiraho neza mbwira ko ibintu bya mashini bishoboye cyane ariko kugeza ubu nta kamera ngira nigeze kuyisaba abakunzi banjye na n'ubu ntabwo nabashije kubona ariko gusaba kubera ko atari umuco mwiza ntabwo naguma gusabiriza ahubwo nzishaka n'imbaraga wenda nanjye nanyuze oya dushobora no kubona n'undi wavuga uti reka mbahe kamera cyangwa se mfite kamera nakoresha cyangwa tuyikugurisha uzajya uyishyura buhoro buhoro make make yego naho umuco wo gusaba burya ntabwo ari mwiza ya nk'uko babibona nk'uko babibona turi gukoresha telefone nimwumva amajwi atameze neza amashusho adasa neza ni telefone nawe twagerageje tuba twagerageje kwiditinga mu buryo bushoboka tuba twagerageje kugira ngo turebe ko byaba bimeze neza so ikindi ntabwo turi gusabiriza mutwumve neza ntabwo turi gusabiriza ahubwo gusaba ubufasha no gusabiriza atandukanye hari umuntu umusabiriza ni umuntu usaba buri munsi bantu amazi agakomeza agasaba twebwe n'ubufasha dusaba ikindi ushobora no kutaduha amafaranga ukavuga uti njyewe wenda nta mafaranga mfite bwa kamera nta mushobozi mfite bwa kamera reka mbatere inkunga mu buryo ubu n'ubu ibyo nabyo birashoboka ushobora kuvuga uti njyewe nzajya mfatanya mu gusenga cyangwa se nzajya mbaha ibyigisho ubushobozi ni bwinshi watera umuntu
ikindi babwiye ko ushobora no kufite ikigishwa cyangwa uhamya ushaka kutugezaho tubwira tukaza tugakorana yego no kuvuga ngo turi kurarika abantu bafite ubuhamya bwiza cyangwa bubi byose bibaho abantu bafite ubuhamya bashaka kudusangiza ku byababayeho yego umuntu ashobora kuba afite ubutumwa bwiza yifuza kugeza ku banyarwanda kuko twebwe dukora ntabwo ari inkuru twe ntabwo turi abanyamakuru ntabwo turi abanyamakuru ntabwo turi inkuru ahubwo tuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ubutumwa nabwo ni amakuru ariko twebwe ni ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ndetse n'inkuru za Gikristo ubuhamya yego byabaye ku muntu wifuza gushangiza abandi ntabwo rero twebwe tuza ni ukugira ngo dutwike ntabwo twatwika ngo tutacanye rwose ntabwo twatwika tutacanye ntabwo twatwika tudafite umuntu agomba gutwikira mu rugo rwe kandi twebwe uru rugo iyi cano si yacu ni cano yanyu yacu ni cano twese duhuriyeho kugira ngo tubashe gukora iki umurimo w'Imana ni muri buri rwego rero njye Paul rero wenda reka mbyivugire mbyizera ko muzajya mumbona hano buri gihe nshobora kuzajya mba nari kugaragara ndi inyuma ya telefone ntabwo mvuga inyuma ya kamera ko nta kamera dufite nzajya mba ndi inyuma ya telefone ndi gukurikirana amajwi n'amashusho ndi gufata ariko telefone ubu ngubu gutya mubona tuba twayiteretse ku kantu twayiteze tukayitega ubu ngubu yaguhise wazajya ubonuka nacyo iragiye cyangwa iguye mu kivu ariko nta kibazo kubera imana byose birashoboka ikindi ntabwo turi kuvuga ibintu ntabwo turi kwiganyira ntabwo turi kwiganyira kuko na mwacitse amabere ntabwo turi kwiganyira ahubwo ni ibitekerezo turi kubaha nyamushaka kuba mwadutekereza mushobora no kumuvuga muti hoya ugumane iyo telefone turabona ariyo turi kubibona neza nabyo birashoboka tukigumira kuri telefone tukigumira kuri telefone rwose ibitekerezo byanyu yego ikindi nshaka kuvuga kuba Paul namutumyeho ngo dukorane nanjye muzi ubuzima ndimo n'imibereho ndimo nta mushahara ufatika ukwiriye Paul nabona ni nk'umufasha azaba ari kumpa hanyuma wenda nagira amahirwe cano yanjye yazaba monetize nawe akaba ari kubireba inyungu zivuyemo nawe agafataho cyakora mfite imirimo myinshi yamfashamo mfite n'akabutike nawe yamfasha gucuruza yabona hari ikiri kugenda nabwo akaba yakwigenera umushahara njyewe rero Paul sinakugenera umushahara utarinjira mu kazi mumenye ikiri kuvamo nshobora kuvuga ngo nzaguha 100,000 nabyo ntibiboneke ku kwezi nshobora kuvuga ngo nzaguha 50,000 ukavuga uti ntari amafaranga umugabo yakorera hagati aho rero nta mushahara mvuganye nawe ubundi iyo umuntu agiye mu kazi akora nk'uwikorera kuko inkota ntizijya gufata igihugu ntabwo barebaga bizavamo barebaga guharanira amahoro noneho ngo Kagame yajyaga bavuga ngo matunda yikombere matunda yikombere kora amatunda ari imbere kandi keka amatunda gusa ntibari kuyasoroma bari kuyasoroma bari kurya bari kuyasoromaho natwe abashibutse urumva abana bato bavutse nyuma yaho ya matunda bari gusoroma natwe tukasoromaho ayo matunda rero basoromye baharaniye bari kuyarya twebwe rero ayo matunda natwe ibyo biti by'amatunda bateye bari gusarura bari kubisarura natwe tukabisaruraho ibi bintu ndi kuvuga umuntu ntabwo ari kubyumva neza nuvuga ngo bateye igiti icyo giti bateye ni igiti icyo giti reka nkivuge ntabwo umukizi ntabwo koko ari igiti icyo giti ndi kuvuga ntabwo ari igiti n'iki ngiki cyane inyuma giteye icyo giti ni amahoro ni igiti cy'amahoro bateye noneho ayo mahoro icyavuye muri ayo mahoro ni izo mbuto nyine izo mbuto rero ayo mahoro ni izo mbuto rero turi kurya ni amahoro dufite aka kanya ni izo mbuto bavugaga amatunda ariko mbere turateye igiti ko ntabwo tuzi niba kizera nabo bajya kurwana bavuga bati tugiye kurwana duharanira amahoro nta gusubira inyuma iki giti rero tugiye gutera kigomba kubungwabungwa neza ni nko kuvuga ngo abo dusanze bari gukora ubwicanyi natwe tuzandike ngo tubice nicyo rero bivuga
mumbare cyane ngere n'impamvu ndiza nimuvuga ibintu nkumva mvanze ibintu bya politique suko ndo munya politique oya ni ngero mba ndi gutanga zumvikana kuko cy'ambere dufite igihugu cyiza dufite igihugu cyiza yego kandi kindi igihugu cyubaha imana cyubaha imana harabantu n'abanye bavuga ngo wenda nabyutsanya tubiganiraho ginsengero ngo bazifunze n'ukuri ukurikije nawe hari insengero zazikwiye gufungwa ari insengero wabonaga urusengero rufatanye n'akabari ukabona insengero bakwiyemo akabari bashyiramo urusengero insengero zari zarabaye business aho kugira ngo zibe ivugabutumwa zari zarabaye business byari byarivanze sindi byivangemo cyane rero kuko nta bumenyi bifiteho buhagije ariko icyo nshaka kuvuga ni iki igicano ndifuza amatunda ari imbere amatunda ari imbere twebwe tugiye gukora kugira ngo turebe umusaruro wabyo turebe kandi ikindi nuko yabivuze yavuze ko afite akabutike twebwe ahangaha igicano nuko tuzatuza kuruhukira ibibazo byacu tubashe kuvuga ibibazo byacu ariko tuzavuga ibyo bibazo byacu kugira ngo mudufashe tuvuga ibibazo byacu kugira ngo n'undi muntu uri muri ibyo bibazo yumve ko atari wenyine yumve ko hari abandi bantu nawe mbese icano izaba iyihumure isana mitima usana imitima y'abantu no kubigisha buriya nkanjye nshobora kwigisha abamama nti ikintu cyarakaje umugabo wanjye cyane ni iki cyangwa nawe ugahugura abagabo bagenzi bawe ati umugore ugize amahirwe akaba ateye gutya wakwihangana ati kuko hari n'abadukubita sibyo uzavuze ko yaba ukubita bakakuraza hanze nk'umugabo uri kuvuga ngo umugore we yaramunaniye ataramuraza hanze umugore we yaramunaniye ataramukubita ataramutukira ku karubanda hari abagore ugiye tubona batukanira ku karubanda iyi cano izaza igira abo yigisha ibwire umugabo uti nyamara ushatse wakwitwara ucya mu rugo rwawe ugaharanira amahoro ibwire n'umugore nyamara wa mugore ushatse waharanira amahoro mu rugo rwawe tuzajya dutumira abagore bafite ubuhamya bwo mu ngo zabo tuzajya dutumira abafite ibibazo n'abafite amahoro tubabaze tuti kugira ngo ubone amahoro mu rugo rwawe wabigenje ute n'umugabo ufite amahoro tumutumire kugira ngo urugo rwawe rube rufite amahoro wabigenje ute kuko niba njyewe narayabuze nawe ukayabura ntabwo bivuze n'ingo zose nta mahoro zifite hari ingo zifite amahoro umugore n'umugabo batuje bashyira hamwe niba ari ya majoro tudakunda umugabo akaba atahira ku gihe igihe atatahiye ku gihe akaba yatanze amakuru y'ahantu aherereye n'icyamutindije izo ngo zirahari ariko hari n'umugabo uvuga ngo njye sinabwira umugore ngo aho mperereye mbese ngo mbandi umwana we kandi twavuze yuko abagore baba bahangayikishijwe nuko abagabo babo bashobora kuba bari mu kaga ati se ko yatinze kuza yaba yahuye n'ibibazo icyampa akaba ari aha irungu ryamwica tumukongera niyo yahisha ibiryo akumva yakabaye abirya bishyushye akavuga ati kandi bwaraza byahororonze n'utwo tuntu niba natwe tudufuti niba natwe tadefo z'abagore abagore bumva niba uhishije ibiryo bishya umugabo ahari abirya bigishyushye utuntu nk'utwo mbese ubwo twatwitwa imico y'abagore ariko tuyihuriyeho turi benshi nta mugore n'umwe utashimishwa ikindi kintu kijya kidushimisha abagore ntabwo icyo sinicaranye nawe utari umugabo wanjye gutya nta biro byinshi ndi gupima ariko kuba uri umugabo wanjye ukemera ngo tuzane kuri cano gutya naba ndi gupima ibiro by'amahoro byinshi abagore dukunda dutahane ubukwe n'abagabo bacu tujyane gusenga urabona ko turi kumwe mbese ahantu ndi ahenshi mbe ndi kumwe n'umugabo wanjye wenda tube tutari kumwe kubera gutandukanywa n'akazi njyewe mfite akazi kanjye tudahuriyemo nawe afite ake tudahuriyemo ibyo bidutandukanye ariko ubundi buzima tube turi kumwe nataha ubukwe anjyane najya gusura bene wabo anjyane nanjye nijya gusura bene wacu tujyane gutyo turabikunda gusohoka nk'ahantu nk'aha ku mazi uri kumwe n'umugabo wawe kuri wamara n'umwaka ukiri kubyibuha ariko hari ibintu byanunguye reka mvange ikiganiro abantu bari kubireba nabuze ndeba hariya gutya niba uri kubona hari akantu kari kwikaraga mu mazi mbabarire wowe uri wina urabizi hari mu mazi amara ajya gucya gake abantu bambabarire nke ni amatsiko ngize turi kubana mu kiganiro inyoni iramanutse iraza iti cubirije mu mazi n'ubu ngubu iracyari bimazemo umunota ntirazamuka ahubwo hashize akanya irazamukira itongera isubiramo yarije gufata akayaga iragize gutya irasyaye hejuru gutya umutwe itongera isubiramo inyoni ishobora kujya mu mazi ikaba yakibira mu mazi hari inyoni zikorera mu mazi ikibira ikajya gushaka iyo ikirya
nabonye igisega kimanuka kikajya hasi mu mazi birahari hari inyoni zibishobora kunaga ari zose nukuri nje byanunguye naga ari zose ariko inyoni n'ibisega byo ku mazi biraroba aba eh dere nabira byapipirije aba abantu muture ku mazi rwose mutambwe karagaciyemo kandi umuntu kandi nje mumbare kuba nje ndakwibariza nkamenye nani cyahankoze niba neye nibi rwose mumbabarire nawe nawe rya kumerekeje uyu Jean Paul rwigira rico nari nje kuba ntago ndakigera narindi kuvuga ngo abantu bakubonye hangaha bamenye yuko urugo rutakubereye rwiza nubwo wabivuze mu ncamake oya urugambere rwiza ariko ukaba ufite imbaraga zo gukora n'ubwenge n'ubumenyi bivuze ngo uwagutera inkunga wakora wakwikorera ntago mvuze ngo nimumutera inkunga akikorera ngo nzababara ngo mutwaye umuntu wanjye oya rwose pe nkurikije ibyo namwumvise ko kwa Rwema hano iwanjye ntabwo yavuze byinshi ariko njya kumutuma aho nari namwumvise kwa Rwema mbabazi nkurikije ibyo yahavuze yaranyonze ariko ahubwo uzi mutu ariko na perime n'imugira ntabwo ndayibona hagize ugufasha mfite provisoire hagize ugufasha ukabona perime wajya no mu kazi numvise ukunda gukora umuntu hoteli akora mu mahoteli nzi guteka cyane ariko ubuzima bwanze hajya no kunyonga nyonga igare bivuze ntabwo ujya winepfa aho biti batsinda za kagugu batsinda abantu barabizi ntabwo ujya winepfa guzwa nawe n'umuyobozi wa koperative yawe y'abanyonzi kugira ngo babyumve vice president njyewe nagukundiye ko utajya winepfa guzwa akazi ni nayo mpamvu nagutumye ndavuga ati nubwo nciririse ngende nka Jean Jeanette w'umunyabibazo nzi yuko wakwemera tugakorana cyano yanjye ukayifasha kuyizamura ka botike kanjye dore mba nagiye konsabibe buri kanya akabamo nabonye uri umukristo wambwiye ko abatizwa muri ADEPR agasigisigi ka gikristo kaba kanarimo naguri wa muntu wavuga uti wa mugore w'urugo rwananiye reka ajye kugira ute reka ajye kumukora hose harimo abantu baprofitira mu kavuyo avuga turi amugore yatandukanye n'umugabo we bagabanye udufaranga tw'inzu kaba kamiliyoni nzagashyira ku mbavu nigende reka nze mwoshyoshye ngende mwereke ko namukunda abantu bumva yuko utigeze uza ari wowe ubinsabye ninjye waguhamagaye ninjye wagushishikarije kuza n'itike warabivuze mu kiganiro cya mbere icyo ngamije rero ni ukugira ngo numbera umwana mwiza nubwo uri umugabo niko niyo mvugo dusigaye dukoresha nta muntu ngo ni umwana mwiza numbera umwana mwiza uzafasha muri botike ufashe no kuri cana amatunda ni yera nawe uzasarura kandi abantu rwose babyakire mu buryo bwa gikristo ntibabyakire mu buryo bundi ngo batekereze ibintu bitagira umumaro oya njyewe mfite imyaka 41 mbaye n'uwo gushaka dore mbyaye 4 kandi navuze mu biganiro byanjye yuko bibiliya itanyemerera gushaka umugabo uwanjye akiriho dore n'impeta ndacyayambaye ese ni ukubera iki umugabo wanjye ndamukunda nubwo satani yandwanyije ariko reka tuganire none nanjye reka mubaze nanjye bagiye babimbaza twiganire ntabwo umugabo wamucinye ubu njyewe tuganire kandi tubwizanye ukuri tubwize abantu b'ukuri cyane ukuri nanjye umuntu yarabimbajije ngo umugore we ntabwo wamucinye ngo kuva mwatandukana ntabwo uramucinye ngo nabwo njyewe ndi umuntu mfite umubiri ndabwo njye narabikoze kandi si rimwe si kabiri njye ntabwo njye mbeshye noneho njye nanjye reka nshyire ukuri ariko umugore atandukanye n'umugabo yego baba batandukanye n'imyaka nari ngeze aho kuvuga ni njyewe mfite imyaka 41 mfite abana 4 abakobwa 2 n'abahungu 2 kandi njyewe navuze mu biganiro byanjye yuko bibiliya itanyemerera gushaka umugabo wanjye akiriho ikindi imyaka yanjye 41 n'abana banjye 4 n'ubukristo bwanjye ntabwo ndi umuntu wo kwiyandarika sinigeze mucinya umunsi sinambiteganya sindi wa muntu wo kwiyandarika oya oya ariko ntibivuze nanone ngo niba mfite akazi naho umuntu
ngo itegeko ngo nokugaho umugore hari gihe nta mubona yego itegeko se kugaho umukobwa hari gihe nta mubona niba nkubonye ubishoboye rero n'igitsina gabo ntabwo bivuze ngo nazanye umugabo wo gusimbura umugabo wanjye umugabo wanjye ndacyamuhenda henda musaba imbabazi ngo dusubirane nubwo yazinyinye n'ubu ndongeye ndamuhenda henze kandi waratandukanye ntabwo urukiko rwagutanga mbese ubundi kanjye kamubaze none mpafashe umwanzuro wo kugurisha gute ngo mugabane tutatandukanye reba ukuntu byagenze agasozi twari dutuyeho hari umushoramari wari urutwaguye ni ukuvuga ngo niyo tutari gutana n'umusanzu twagombaga kugurisha ubwo nuko byahuriranye n'amakimbirane yari ari mu rugo avanze n'ubukene muri make bwo bagurisha n'undi mwari mvuga ati kundi mutabana mugomba kuba muri mugabanye oya tugurisha twari tukiri kumwe eh twagurisha inzu tukiri kumwe mugabana mukiri kumwe yego eh tumaze no kugabana n'urusho ngo mwaganye 50 muri 50 ka uwatwabana ninde niwe ubu bana nabo ariko niba kubaza ubwenge dufite indi mitungo dufite ukuntu twabiganiye ariko ngiye mu mutima wanjye nta nubwo nari ngamije gutanga nk'uko nabivuze mu biganiro byashize nari mfite ikibazo cy'amadeni none twabiganiraho mu micungire y'umutungo we ntabyumve namubwira ati mfite amadeni menshi mfasha mu mutungo dufite twishyure akanga kubyumva yanze kubyumva aza gukora amakosa ajyanye no kunca inyuma agize umwaku bivugwa yuko yaba yarateye umukozi wo mu rugo wawe yego noneho bivuzwe nanjye mbyumvaho ndabimubwira nawe ati ndikumva rero ubundi ngo wateye umukozi reka niba udashaka kugishyurira amadeni umushoramari akaba ashaka kugura reka tugurishe tugabane amafaranga ubundi ujye kwitungira buriya mukozi wo wateye inda buriya wimutegura ko ari ukubona ngewe utagize ute utanshaka ujye kwitungira buriya mukozi nanjye nikomereze ubwenge ubuzima njye no kwishyurira ayo madeni abifatira hejuru turagurisha uwo mukozi barabana oya twaragurishije tumaze kugurisha no kugabana ndamubwira burya rero hari icyo utazi njye ntabwo utanisha yego icyo nashakaga ni amafaranga yo kwishyura amadeni y'abana nayabonye nishyuye nafashe n'igishoro cyo muri butike andi mafaranga ari kuri konte tegura ibikorwa dukomeze ubuzima ngirira imbabazi ntabutani nshaka kuva icyo gihe kugeza na n'ubu ndi mu ndirimbo muri ntabutani nshaka uko byagenze rero kugira noneho ngo dutandukane nyine kandi arabishaka we yahise nyine nkibimubwira tukimara no kugabana ayo mafaranga hari n'impapuro twandikiranywe tuvuga tuti turatandukanye dufashe imitungo yacu muri ubu buryo dufasha abana muri ubu buryo uko tuvuga mu isomo abana bazabaho gutya natwe tuzagabana dutya dutane yego turabyandika abika rumwe nanjye mbika urundi noneho reka nsoze gato ntago nabivuga byose ndavunaguza ubundi tucyaye ikiganiro cyo kugira ngo tubateguze noneho ukuntu byagenze yanze urumva twayigurishije ariko baduhaye puriyeve y'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka turi mu mpera ntabwo tumaze gukereka dutangira baduha puriyeve y'ukwezi kwa gatanu sinzi ukuntu nagiye mu mahugurwa ya kotarafu rwanda hari tariki 5 z'icyumweru ahita mbona ko nagiye mu mahugurwa hapakira ibyo mu nzu yose n'abana navuye mu mahugurwa urumva inzu twari twayigurisha nyine ntabwo yari iyacu arigendera n'abana ni gutyo byagenze nanjye yanze nyivamo ese abana bo bavuga ngo iki umukuru afite ingahe umukuru afite 14 avuga iki se njye na umukobwa ni umuhungu ni umukobwa umukobwa na basi uretse n'ibyo rero njye na papa wabo uretse satani yaduteranyije turi ababyeyi bawe ni ukuvuga ngo abana haba njye nta kibazo dufitanye nabo haba na papa wabo nta kibazo dufitanye n'abana ariko bari hafi ntabwo bari kure bari hafi n'ubundi bajya bansura ubwo rero ni ukuvuga ngo abana yarabajyanye n'ibintu arabijyana nanjye mvamo ndagenda njya kuba muri butike nyuma yaho ntegereje kubyara njya gukodesha inzu yo kuba byariramo ubwo nibwo buzima bwanjye rero warumbajije ukuntu twagurishije tukanatanga